Yesi nongeye kubashimira mwese mukomeje kugenda mudukurikirana kuri YouTube channel yacu Anonsi TV. Wowe wakanze subscribe kuri YouTube channel yacu Anonsi TV ndagushimira cyane, ndetse na utarakanda subscribe iki nicyo gihe ukande kuri ako kazogera tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Yesi nta gutinda rero nta gutinda aya namakuru meza ari mu ikipe ya Rayon Sports ngenda ngukorera muri kano kanya nkuko twabyemeje kugira ngo tukugezeho amakuru meza yizewe neza cyane kuri YouTube channel yacu no TV. Amakuru tuba twaragiye tubakorera menshi yagiye atandukanye cyane cyane muri zi transfer twagiye tubakorera cyangwa se muri imirikato ni menshi cyane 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 ko mugenda munabibona ko ibyo twagiye tubabwirana mbere hose bigenda bisohora. Yes, reka rero ngusuhuze wewe nkwifuriza umunsi mwiza wowe utuye hano mu gihugu cy'u Rwanda, wowe utuye ku mugabane wa Afurika mu bihugu byo hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ndetse wowe utuye ku migabane igiye itandukanye, umugabane wa Amerika, umugabane wa Aziya, umugabane w'i Burayi ndetse n'umugabane wa Europe n'indi migabane igiye itandukanye. Ndagushimiye cyane bitewe naho utwumvira cyangwa se naho udukurikirana kuri YouTube channel yacu Anonsi TV. Ndagushuje kandi nkwifuriza ibihe byiza. Yes, nta gutinda rero nta gutinda cyane ibyo mbazaniye izi nabyita ko izi ni transfer ngiye kubanyuramo muri makeya. N'abakinnyi Rayon Sports imanuye abakinnyi ba rutahizamu bameze neza cyane, bamwe bageze hano mu Rwanda, abandi bategerejwe muri iyi weekend. N'abakinnyi bagera muri batanu, murabizi ko hamaze gutangazwa abakinnyi barenga bane bamaze gutangazwa, ariko haracyabura abandi bakinnyi bagera muri bane bagomba kuba batangazwa. Ikipe Rayon Sports ifite gahunda yo kugura abakinnyi b'abanyamahanga bagera muri barindwi, barindwi abakinnyi b'abanyamahanga barindwi. Muravuga uti ni bande? Ndakubwiza ukuri, wijya kure tera gatebe cyangwa se wowe ube hafi yacu hano kuri YouTube channel yacu Anonsi TV, tukuviri imuzi n'imuzingo, tukwereke ama highlights, tukwereke amafoto, tuguhe n'amazina ya Rayon Sports y'abakinnyi ba Rayon Sports bagiye gusinyira ikipe Rayon Sports, bagiye gutangazwa mu ikipe Rayon Sports. Bamwe na bamwe twaragiye tubibabwira ko bari mu biganiro n'ikipe Rayon Sports, abandi tubabwira ko byarangiye, ubu ngubu gisigaye ni ukugira ngo batangazwe, abandi bakagera hano mu Rwanda kugira ngo bakore icyo bita isuzumwa, babanze basuzumwe ku buzima bwabo barebe niba bwujuje ubuziranenge. Yes, rero nta guca ku ruhande nkuko nagiye mbibatangariza inkuru zanjye nyinshi nagiye mbakorera. Bamwe na bamwe ndabizi ko mutagiye muzemera, bamwe na bamwe mukavuga muti hano hose TV igira ibihuha, ariko ntago twigize tubabeshya kandi nta nubwo twigize tubatenguha ngo tubure kubabwira amakuru y'ukuri ari mu ikipe yanyu mukunda ya Rayon Sports, gikundiro yacu cyangwa se gikundiro y'abanyarwanda. Yes, umukinnyi wa mbere nshaka guheraho, reka mbanze nguhe ama update kwanza, ubanze unabimenye neza, ujye umenya ko uko kuri mba narakubahaye amakuru nagiye mbaha ni amakuru menshi cyane agiye atandukanye, cyane cyane arimo kugenda anasohora muri kano kanya. Umunyezamu Tamare Simon Tamare ntabwo twari twarigeze tumukomozaho cyane, ariko nawe twabakoreye inkuru ye, ubu nguwo yabanjirije abandi gusinyira ikipe ya Sports. Ibyo murabizi senariyo ya Simon Tamare, ubwo yari agiye kujya muri Mukura, ariko Mukura akayitera umugongo akabasha kuba yakorekeza mu ikipe ya Rayon Sports akayisinyira amasezerano, murabyibuka neza cyane. Uwo ni Simon Tamare. Yes, undi mukinnyi wakurikiyeho gusinya amasezerano ni uwo bita Mitima Isaac yongereye amasezerano. Uyu ni umwe mu madefanseri bakinaga mu ikipe ya Rayon Sports, ariko wari ushoza amasezerano, nyuma yo gusoza amasezerano akabasha kuvuga ati mumere rizireta nshaka ukuntu nakwerekeza ku mugane w'i Burayi, akaza kubura ibyangombwa bya viza bimwerekeza hanze. Ibyo murabyibuka neza cyane uko byagenze, yongera amasezerano Mitima Isaac, murabyibuka. Undi watetse umukono ku masezerano ni Serumogo Ale Omari. Uyu mukinnyi nagiye mbatangariza ibye neza neza na mbere hose, na mbere yuko asinyira ikipe ya Sports, bamwe na bamwe ntimubyemere. Ibyo rwose murabizi neza cyane, ntabwo ari inkuru ije none ahangaha, ntabwo ari inkuru nshyashya, ibyo bintu nabibabwiye, ariko mwaje kubona ko
bigenda bisohora kandi Selmogo ari mu mari bashije kuba yava mu kipe ya Kiyovu Sport yerekeza mu kipe ya Sport ayisinyira amasezerano murabize neza cyane Burani nzajya mbabwira amakuru manya afite fact cyane cyane ko ngiyewe mbafite ahantu nyakura cyane cyane kuri banyiru bwite cyangwa se nkayakura n'ahandi hantu hizewe neza neza amakuru ya Sport kugira ntago nyamfa gutangaza ibintu afite fact cyangwa se ntafite ahantu mbikura Undi mukinyi wasinyira ikipe ya Sport murabwibuka neza n'abatangarije abankurikanye ku mbuga nkoranyambaga zanjye cyangwa se no kuri hano hose TV narabibabwiye nabwe ni uwo bita Bugingo Hakimu yamaze gusinyira ikipe ya Sport ibyo bintu narabibatangarije muravuga muti uyu muvandimwe aratubeshya uyu muvandimwe rwose ibyo bintu hano hose TV murimo muratubeshya ariko Bugingo Hakimu byarangiye bitinze biravurungutana Kenny Saragorana ariko Kenny se yaje kwemera ku masezerano yari asigaranye y'amezi abiri muri Kiyovu Sport muri Gasogi United amasezerano y'amezi abiri ikipe ya Sport yemera gufata imishahara y'amezi abiri Gasogi yagombaga kuzahemba Bugingo Hakimu ikipe ya Sport yemera kuyikavaringia ayo mezi abiri ikayahemba Bugingo Hakimu noneho Gasogi United yandi yagombaga guhemba Bugingo Hakimu muri ayo mezi abiri ikayakipinga ikayagumana noneho ikamuharira inzira ubu Rayon Sport ubu aya mezi abiri Rayon Sport izahemba Bugingo Hakimu cyane cyane ko nubundi nta kintu muri aya mezi abiri ukwezi kumwe kuzarangira ukundi kujemo kigizemo hagati nibwo imikino izabitangira murumva ko Rayon Sport rero yayo meza abiri ngomba kuyakipinga ikayahemba Bugingo Hakimu uwo nawe narababwiye bamwe na bamwe murabyibuka neza iyo nkuru narayibakoreye so si ibyo ngibyo gusa nabanje narababwira nti nabanje kubabwira Ntwari Fiacre nanabibutsa neza ku banyezamu Ntwari Fiacre nawe yagiranye ibiganiro na Rayon Sport ariko biza gutushwaho gatoya ajya muri Afurika y'Epfo bamwe na bamwe nababwiye nti ntabwo yasinye muri polisi bamwe na bamwe nabereka ku mbuga nkoranyambaga ntimubyemere nkabwira nti ntabwo yigeze asinya muri polisi bamwe na bamwe mukambwira ati ngo igitangazamakuru kimwe bimwe amwe mu maradiyo ngo yabitangaje ngo we ngo hano hose TV ngo uratubeshya oke tubona ariko ryewe ibyo mfite fact ndabizi neza ko ari mu biganiro n'ikipe ya Sport nta naharajya kereka najya hanze mwarabibonye ko yagiye muri Afurika y'Epfo mu ikipe yagiye gusinyira ikomeye cyane muri Afurika y'Epfo Abo ni bamwe mu bakinnyi ndimo kugenda nkubwira uburyo senario yagiye igenda kugira ngo noneho nguhe izindi transfer eshatu zigiye gukorwa kandi bizigiye kubonekwa no mu ikipe ya Sport. Yes, so nguwo gusa. Umukinnyi ntababwiye nemera neza ko amakuru tutari dufite neza ahagije ni kuri uyu Nsabimana Aimable. Nsabimana Aimable nawe ni umwe mu bakinnyi twabakoreye ku munsi w'ejo inkuru zacu ziheruka tubabwira ko yamaze gusinya mwarabibonye neza cyane nk'uko mubibona turimo kugenda tucisha hano amafoto n'ano mavideo y'aba bakinnyi basinye ibi ni ibintu twagiye tubakorera mbere hose tubibereka ariko bakaba baramaze gusinya amasezerano ibyo murabizi neza cyane reka nzamuka rero kuri ku mukinnyi njyewe nita ko yari nawe wa mbere ariko ubu ngubu nagera no hano nagaruka hano muri shampiyona azaba ari ni wa mbere Nababwiye Youssef Rab narabibabwiye bamwe na bamwe bavuga ngo hoya ngo nango zagaruka ngo yengwe ibiganiro ngo ibiki n'ibiki ibyo bintu narabibabwiye Youssef Rab narabwiye ni Youssef Rab ndana postinga ku mbuga nkoranyambaga zacu zanje ndababwiye nti Youssef Rab wari welcome back muri Rayon Sport ibyo bintu nabi postinze murabyibuka ariko bamwe na bamwe ntimwabashije kubyemera ariko Youssef Rab ku makuru nari mfite neza impamvu nabatangarizaga ibyo ngibyo nuko nari mbizi neza ko Youssef Rab ari umukinnyi wa Rayon Sport kandi ibiganiro byari bigeze naheza ubu ngubu akaba yaramaze gutereka umukono ku masezerano akaba yarerekanywe n'ikipe ya Rayon Sport ibyo byose murabyibuka neza cyane nk'ibyabaye ejo se mubyibuka neza niba mbeshya mu nyomozi reka tuzamuke n'abandi bakinnyi noneho sasa bagiye gusinyira ikipe ya Rayon Sport bagiye kwerekana sibyo reka tuzamuke gato cyane Yes rero nkuko nari nibibasezeranyije reka tuzamuke n'abandi bakinnyi bagiye gusinyira ikipe ya Rayon Sport ndajya mubwiza kuri wowe ushobora gucikwa izi nkuru zacu cyangwa se izi transfer turimo
tubakorera muri iyi minsi tubaha ukuri rwose uri murahomba cyane cyakoze cyo ndashimira ndashimira bamwe mu banyamakuru ndetse n'ibindi bitangazamakuru bigenda bigaruka ku nkuru zanjye nagiye nkura bakavuga ati iyi nkuru koko nibyo kandi turabyibuka ko hano hose TV yayikoze ariko none dore irimo iragenda isohora reka nshimire umunyamakuru bita Kazungu Kreva buriya ewana Kazungu Kreva rwose reka mushimire cyane na Claude Hiti ndetse na Willy kabisa rwose na Willy ewana Willy kabisa nawe reka mushimire cyane Kazungu Kreva rwose coup de chapeau izo Radio 1 nawe ndabizinga bo Robin nawe ndabyibuka neza cyane abagenda bigarukaho neza cyane abireba bavuga ati hano hose TV yabigarutseho kandi yarabifuze neza cyane Yese nabandi banyamakuru mudukurikirana kuri YouTube channel yacu hano hose TV ewana turabashimira cyane buriya ni support ikomeye cyane buriya muba mudutera natwe nubwo tutagira ama radio dukoreho cyangwa ama televiziyo dukoreho ariko buriya nabyo biradushimisha cyane kuko biteramo akanyamuneza umuntu cyangwa se bikamuteramo akanyabugabo reka mbashimire cyane Yes reka nzamuke mpere kuri Sefrab iyi weekend kuri iki cyumweru amakuru mfite neza nikurira kuri nyirubwite nuko kuri iki cyumweru Youssef Rab arabageze hano mu Rwanda akaza agatereka umukono ku masezerano amafoto agafotorwa yose akagaragazwa ku mbuga nkoranyambaga z'ikipe ya Rayon Sports kuri platform za Rayon Sports Youssef Rab nkuko nagiye mbibatangariza murabyibuka neza cyane rwose nta cyo mbesheho murabizi neza cyane Youssef Rab kuri iki cyumweru arabageze hano mu Rwanda atereke umukono ku masezerano kuko nubundi we byarangiye yamaze gusinya ahubwo nuko kugira ngo aze afatwe amafoto aze nyine ahitaza no gutangira cyane ko nano update ku ikipe ya Sport kuri uyu wa mbere nta gihindutse ikipe ya Sport iratangira imyitozo mwibuke ko hazaba ari ku itariki 17 kandi muribuka ko champion izatangira ku itariki 18 z'ukwa 8 murumva ko hazaba bura ukwezi kumwe rero ko kwitegura champion kuzaba ari uko nguko urumva ko rero mpere kuri Youssef Rab arabahageze kuri iki cyumweru ubundi atangazwe ku mugaragaro Yes reka nzamuke rero nundi mukinyi ntatinze rwose reka mpere kuwo bita Aruna Musa Majaliwa uyu ni umwe mu bakinyi nawe nigeze kubatangariza nawe batangaza Aruna Majaliwa babwana uyu murundi ndabibabwira neza cyane babwana uyu murundi ari mu bigana n'ikipe ya Sport ariko ntago turagira amakuru neza ijana ku ijana ibyo bintu narabibabwiye Aruna Majaliwa narabibabwiye ariko twari tudafite information ihagije ariko uyu Aruna Majaliwa namubabwiye uyu Aruna Majaliwa yageze hano mu Rwanda ku mugoroba mwagiye mubireba inkuru twabakoreye ku munsi weje mwarabibonye neza cyane agera hano mu Rwanda mwarabibonye n'amavideo twagiye tubagaragariza ndetse n'izindi nkuru zigiye zitandukanye Aruna Majaliwa yageze hano mu Rwanda icyabaye uyu munsi gukora mu gitondo nibwo yatangiye medical test nyine gukorerwa ibizamini by'ubuzima kugira ngo barebe niba ubuzima bwe bumeze neza Uyu Aruna Majaliwa kuva avi Burundi mwarabibonye amafoto kuri platform zacu twagiye tubipostinga mwarabibonye neza cyane kuva ageze hano mu Rwanda n'amavideo mwagiye mubibona ageze no ku kibuga cy'indege i Kanombe mwabibonye ko twabibashyiriye kuri YouTube channel yacu hano hose TV uwo nguwo ni umwe nawe mu bakinnyi ba mediateri ibigu byo murabizi neza cyane ni umukinnyi w'umurundi ukina nk'umu mediateri umwe mu bakinnyi beza uri mu ikipe y'igihugu y'u Burundi ukina nk'umu mediateri anabanza mu ikipe y'igihugu y'u Burundi numwe mu bakinnyi bakomeye cyane n'ibikubwira yakinye mu ikipe iheruka gutsinda ibitego bitatu iya kipe yahuye na Namibia hamwe Bonfils Karebo yatsinze igitego kimwe Chabalala agatsinda ikindi ndetse na Bed agatsinda igitego kimwe Abedi murabizi nawe yatsinze igitego kimwe ibitego bitatu kuri bibiri bya Namibia yari yabanje muri iki kibuga muri Mediane y'ikipe y'igihugu y'Abarundi intamba mu rugamba uwo rero ni Aruna Majaliwa nawe ubungubu mu masaha make cyane araba ateretse umukono ku masezerano ahita atangazwa ku mugaragaro kuri platform za Rayon Sports uwo ni umwe sibyo undi rero twababwiye mu minsi yashize nababwiye ko ariko reka mbanze nsome ku mazi uyu rutahizamu we maze iminsi nanamubabwira
mbibabwira mbabwira nti nyamara uyu rutayizamo nyamara araje nkamubabwira ariko bamwe na bamwe nti mubyemere akagakuru karyoshye cyane wereka reka manje nsome kumaze gatoya nze dukomeze cyane Yes rero nyuma yo gusoma kumaze gato cyane reka noneho tuzamuka nababwiye ko hari rutahizamu umwe mu bakinyi bagomba kuva ibugana ibyo bintu mu nkuru zacu muri breaking news twagiye tubakorera ku makuru yose twagiye tubaha kuri transfer twagiye tubaha nababwiye ko hari umukinyi w'umugande ubyanze bikunze umukinyi umwe ugomba kuva ibugande impamvu navuga ngo umukinyi umwe ugomba kuza avuye ibugande nyuma ya Ojera Joachim hari umukinyi umugomba kuva muri championnat y'Uganda ibyo bintu abakurikirana inkuru tubakorera cyangwa se nushaka kusubira inyuma mu nkuru nabakuriye muraza kubyibuka neza cyane ko nababwiye ko hari uwo bita Charles Mabare Charles Bare urabizi narabibabwiye neza cyane Charles Bare nababwiye neza nirinda kuvuga irizina mbere yuko ibiganiro birangira ndavuga ni hari rutayizamu umwe ugomba kuva mu Buganda nti nyuma y'umunyezamu umwe uwo bita Simon Tamare urumva nababwiye ko hari umukinyi ugomba kuva mu Buganda ubu murimo muvuga ati kuki arimo kwizimba mu magambo uyu Charles Bare ni umwe mu bakinyi wageze hano mu gihugu cy'u Rwanda noneho ukuyangwa nabyemere hari hoteli imwe ubundi hano muri Kigali Inyarugenge aba bakinyi bose baruhukiramo iyi hoteli imwe Inyarugenge ariko nanone kuyivuga kuri mikoro nanone naba ndimo kuyiraburiza iyi hoteli wenda tuzababwira iyi hoteli nyuma yagendaga yakira abakinyi nyuma America yigura nigurisha byararangiye tuzababwira iyi hoteli ariko none aha kubivuga bamwe na bamwe mwagerayo ugasanga mu gihe wenda no gufatira yagacyayi ugasanga hari mwishe operasiyo tugenda dukora nimwe muri hoteli hano Inyarugenge yakira abantu bakinyi bose baje hano Kigali baje gusinyira ikipe ya Sport uyu Charles Bare yageze hano mu gihugu cy'u Rwanda mbere yuko uyu nguyu majari wa ahagera kugira ngo none urabyemere neza cyane niba muzi Simon Tamare uburyo yaje bucece ikipe ya mukuru itabizi agatereka umukono ku masezerano mu ikipe ya Sport ikipe ya mukura itegereje umukinyi kamuheba ndaje nkubwire ko Charles Bare nawe ubu ngubu yageze hano mu gihugu cy'u Rwanda hano i Kigali arahari ubu ngubu noneho na mu gitondo yagiye gukorerwa medical test kugira ngo abashe kuba yabona uburyo asenyera ikipe ya Sport ubu ngubu abo bakinyi uko ari babiri Majari wa ndetse na Charles Bare ni bamwe mu bakinyi mu gitondo cy'uno munsi bakorewe medical test kugira ngo babashe gutereka umukono ku masezerano batangazwe ku mugaragaro bashobora kudatangazwa uyu munsi kubera ko babanje gukora ibizamini by'ubuzima bakazatangazwa ku munsi w'ejo nabyo birashoboka ibyo rwose nta gihindutse icya mbere cyabanjije kugira ngo banze babashe bakorerwe medical test babanze barebe uko ubuzima bwabo buhagaze reka tuzamuke n'undi mukinyi wa gatatu neza cyane tunasoza iyi nkuru yacu yes reka rero dukomeze noneho nkugezeho undi mukinyi wa gatatu nawe mfite fact ninkubwira ngo nawe mfite fact ujye wemera kuko ibintu byose nagiye mbabwira biragenda bisohora mubireba bamwe na bamwe mutemera YouTube channel yacu hano hose TV ntimuyemere ariko ubu ngubu nicyo giye kugira ngo mwemere kuko nubundi kwemera nta kintu bitwaye ariko wa mugane kwemera ni ukwanyu nanjye kubaho ukuri ni ukwanjye ariko kwemera ni ukwanyu wabyemera wabyanga ni uburenganzira bwawe ariko uko niko kuri reka tuzamuke n'undi mukinyi rutahizamu noneho usimbura wonana nta bintu byo guca ku ruhande ni rutahizamu usimbura wonana tera gatebe dukomezanye nkubwire uyu rutayizamu noneho nawe ugomba kugera hano kuri uyu muri weekend kuri uyu wa gatandatu yes rero uyu ni rutayizamu usimbura Onana nimbikubwira ubyumve nimbikubwira reka noneho kugira ngo unabyemere reka ngushyireho kano gafoto unabirebe neza cyane karebe kano gafoto uyu ni rutayizamu usimbura Onana
numwe mu bakinyi bakomeye cyane umwe mu bakinyi bameze neza cyane ugomba gusimbura wonane uti bamwita nde bamwita Jonathan efunga efaso Jonathan efunga efaso uyu rutayizamu narabibabwiye naramubatangarije ndamubagaragariza ndababwani hari umukongo mani ugomba kuza mu ikipe ya sport umeze gucya bamwe nabamwe atireka da ati wowe uratangaza ibintu bitaraba uratangaza ibintu bidafatika ibyo bintu murabizi Jonathan efunga efaso numwe mu bakinyi bakomeye cyane ugomba gusimbura wiri esombe onana wagiye muri sima uyu mukinyi nabahaye ibigubye nabibabwiye yaciye muri AS Nyuki ibyo bintu nabibabwiye yaciye mu ikipe muri Maroc ibyo nabibabwiye mu nkuru zacu ziheruka ku munsi wejo ni nkuru zindi zishize nabibabwiye uyu mukinyi namwe yaciye muri AS Simba yo muri Congo nabyo nabibabwiye ubuse uko ko YouTube channel yacu hano wasi TV hari iki bitarakoze koko yego da ntago umuntu aravuga wenda mukavuga ngo arimo ari kinango oya niko kuri ukuri ni reality ukuri ni ukuri uyu Jonathan efunga efaso ubi narabibatangarira ndaruga ni uyu mukongomani ariko abantu mutajya mwembe muzambaza ubundi muti ubundi ayo makuru ubundi bayakuye njewe nyakura ku isoko kivomo Jonathan efunga efaso nta gutinda reka ngende nanasosa nababwira ibindi bigiye bitandukanya izina ma update nkeneye kukubwira n'umutoza wungirije ugomba kungiriza Yemen ndetse na fitness coach ni benshi ngoma kukubwira namakuru menshi cyane mfite we nucikwe gusa rwango uyu Jonathan efunga efaso muri iyi weekend nta gihindutse kuri wa gatatu arabageza hano mu gihugu cy'u Rwanda atereka umukono ku masezerano murabizi Rayon Sports muri kano kanya iyi ni mirikato igomba kugisinyisha umukinyi ikaba yabanje no kumwitondera igasinyisha umukinyi wakinaga apara kwako ni kuzana ngo batarawore ngo baporowere ngo bahande yande bose ngo barakinaga ngo bakamara ngo bamaze igihe ngo baravunitse ngo baragarutse oya rekareka nukuza bakagupima bakabanza bakareba ubuzima bwa medical test ikabanza igakorwa ukabanza ugakora ukamera nk'urimo gukora gym ukabanza ukumva neza niba umeze neza nuko ngo Jonathan efunga efaso iyi weekend araba hageze atereka umukono ku masezerano itike y'indege yarayibonye ibintu byose byararangiye ikibura no kugira ngo afate rutemikerere yerekeza hano mu gihugu cy'u Rwanda atereka umukono ku masezerano muri iyi weekend ntibigutungure ase atereka umukono ku masezerano nkubwira nti dore nguye yarateretse umukono ku masezerano ibyo bintu narabibabwiye rwose ngenzajya nkoresha ibikorwa ubundi byivugire ubundi wowe nukeneye kuvuga uti hano hose TV rwose niyo yanjye ubundi nawe udukurikire cyangwa se ubyange cyangwa se ubyemere ariko wowe wakanze subscribe ndagushimira cyane kabisa ariko nawe utarayikora iki nicyo giye kugira ngo uyikande ubundi tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye yes rero tuva kuri Jonathan efunga efaso uyu nawe numwe mu bakinyi batatu nababwiye abakinyi batatu nabibabwiye neza cyane reka dusoreze kuri ku mutoza wungirije umaze gutangazwa mu kanya gato cyane byatangiye kuvugwa ko hari umwe mu batoza bagomba kuva mu batoza batojeje ikipe ya sport hakavamo umutoza umwe cyangwa se umutoza umwe akaba yagira uburyo aragizwa imirimo muri ikipe ya sport uwo ni rwa Kakorode umutoza umaze kugirwa umutoza wungirije uwo bita Yemen umutoza umunyatunisia rwose bita Yemen cyangwa se Yamani uko wamwita kose ukuzajya umwita kose bitewe nuko ubishaka kubivuga wavuga Yamani wavuga Yemen byose n'uburenganzira bwawe ubu rwa Kakorode niwe assistant coach wa Yemen cyangwa se Yamani from Tunisia yes nta gihindutse mu masaha make cyane cyangwa se mu gihe kiri imbere baratangaza undi abandi batoza bungirije abandi batoza bungirije ubwo niba fitness coach cyangwa se bakoca b'abanyezamu ibyo byose biraza gukorwa ariko turacyarimo gutoza neza ngo tumenye ngo ese fitness coach azizaniwa n'umunyatunisia cyangwa se bazashaka undi ariko amahirwe nka 80% nuko uyu mutoza w'umunyatunisia ashobora kwizanira umutoza wa fitness ndetse n'uw'abanyezamu turacyarimo kuyatoza neza ntago twemeza ibintu bitaraba byo ariko turacyarimo kubitoza neza kugira ngo tumenye ibyo ari byo neza fresh yes nta gihindutse rero aba bakinyi bose
barimo baragenda basinya abangaba bose mbabwiye barimo baragenda batangazwa ku mugaragaro. Ikindi ni ikipe ya Sport nimara gutangaza abakinnyi yamaze gusinyisha yafunze, nzabakora urutonde rw'abakinnyi bose birukana. Urwo rutonde rwose ni ruzagucika. Ruzagucike, ibi ni ibintu ngukorera kuko nje mbizi neza kandi mbihagazeho. Ibi ni ibintu ngukorera kandi mbizi neza bihagazeho. Ikindi imyitozo uko izagenda iba tuzaba tubigeza ama highlight murabizi neza cyane ibitego biba bigenda biba. Ibyo byose tugenda tubikugezaho amapudete buri kanya kuri hano hose TV, ntukajye ubicikwa kuko iyi ni yanyu, iyi ni YouTube channel yanyu. Yewana kabisa, ndabashimira cyane kabisa. Ariko none nabashimira mwe mwakanze subscribe, dore tumaze kugera ku 2022 kandi mwebwe mugikomeje kudukurikirana turabashimira cyane kabisa. Kudeshapo kuri mwebwe mbashimira cyane. Mbashimira cyane rwose. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubongerera aho muri hose, aho muherereye hose, haba mu gihugu cy'u Rwanda, haba hanze y'igihugu, cyane cyane abantu muri diaspora mudukurikirana cyane, buriya biradufasha cyane. Abantu bo hanze buriya uko mukana kukazagera mukareba video zacu cyangwa mukadukurikirana kuri ibiganiro, ntimwihutishe mukabikurikirana neza cyane, buriya bitugirira kamero, biradufasha cyane kabisa. Kandi support yanyu turayikeneye. Yes, reka narimvuze kuri support, reka nsoreze kuri Mango 4G. Mango 4G bujya ni ingenzi cyane, mujya mubona ko tuyicishamo tuka haba hari wakantu kakarugo ka Mango 4G. Mango 4G ni internet nziza cyane, nimwe muri internet ya mbere hano mu Rwanda ishobora kuba yagukorera akazi kawe neza. Natwe impamvu tuba turi ku mbuga nkoranyambaga tuba dukoresha Mango 4G, namwe rero nicyo giye kugira ngo mukoreshe Mango 4G kuko irihuta, ikora neza, ituma akazi kawe kagenda neza, ugachatinga, yes, ibintu byose kabisa. Hamagara kuri 255050 ubabaza uti ese bimeze gute, Mango 4G nayibona gute, ubabaza niba bakiri no muri promosi simukadi n'ubuntu, ubundi ukababaza uti ese muracyari muri promosiyo, muramaho na njiga 10 z'ubuntu cyangwa cyane ko nubundi kugura internet kuri Mango 4G ni make cyane rwose, ni nk'ubuntu. Ndabashimiye cyane rero, reka mbashimire, nkunda gusoza mvuga nti wayase wayase, ciao ciao, wayase.